Ndizera ko mumeze neza kandi ko muri namahoro. Mumaze iminsi mwumva ibivugwa kuba Miss. Barimo Miss Mutesi Jory, barimo Miss Chuti Divine Muheto, barimo Megan ni mwiza, barimo Iradukunda Luriane ndetse na Iradukunda Elsa. Amakuru abavugwaho nibihuha ni byinshi ku mbuga nkoranya mbaga. Ababanye na Prince Kid bamwe muri bo amakuru nibihuha bibavugwaho nabyo ni byinshi. Hari amakuru avuga ko hari bamwe mubakoranaga bya hafi na Prince Kid niba atari bihuha kuko nago twabyemeza. Bamaze gusohoka igihugu birinda ko bazahamagazwa n'inzego ziperereza kugira ngo bagire ibyo babazwa kuri dosiye ya Ishimwe Dieudonné alias Prince Kid. Ndetse niyo ugerageje gusura imbuga nkoranyambaga z'abamiss maze kuvuga hejuru uvanyemo Iradukunda Elsa bizwi ko yatawe muri yombi n'urwego rw'iperereza arirwo RIB rw'ubugenzacyaha aho akurikiranyweho ibyaha birimo gukoresha inyandiko mpimbano ndetse no kubangamira iperereza. Abandi ba Miss usuye imbuga zabo nkoranya mbaga uwo maze kuvuga kuko hari abamisi ba pudeti imbuga zabo nkoranya mbaga barimo nka Ishimwe Naomi n'abandi batandukanye. Ariko abo maze kuvuga ruguru harimo Miss Mutesi Jory, harimo Nimwiza Megan, harimo Shuti Divine Muheto, imbuga zabo nkoranyambaga nago ziherukaho amakuru yaba amafoto yabo y'ubwiza yaba ibikorwa bitandukanye ari gukora ndetse n'imishinga bafite cyangwa bari gukora kuri ubu ngubu. Rero abanyarwanda nyuma yaho hari inkuru zivuga ko hari bamwe mubakoranye na Prince Kid baba baramaze guceremba cyangwa barahisemo kutagaragara kugira ngo hatagira ibyo babazwa n'inzego zibifitiye ububasha. Icyo mukwiye kumenya kukuba aba Miss cyangwa bamwe mu bitabiriye Miss Rwanda cyangwa mubamaze iminsi bavugwa cyane harimo Miss Mutesi Jory, harimo Megan ni mwiza, harimo Iradukunda Liliane, harimo Iradukunda Elsa ndetse na Shuti Divine Muheto batari kugaragara bari active ku mbuga nkoranya mbaga. Ubu bwitonzi n'ubushishozi aba ba Miss bari kugaragaza muri iyi minsi bifitanye isano n'uburemere bw'iyi dosiye y'uyu Ishimwe Dieudonné. Murabizi neza ko Iradukunda Elsa Nyampinga w'u Rwanda w'umwaka wa 2017 yaguye mu mutego wo gukoresha inyandiko mpimbano ndetse no kubangamira iperereza ngira ngo ibyaha akurikiranyweho mwagiye mubibona ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye cyangwa mu bitangazamakuru bitandukanye bigenda bigarukwaho kuko bifitanye aho bifite aho bihuriye n'iyi dosiye ya Ishimwe Dieudonné alias Prince Kid wari umuyobozi mukuru wa Rwanda Inspiration Backup. Rero nk'uko Miss Mutesi Jory yigeze kubitangaza mu minsi yashize avuga ko ashobora kuba victim, ashobora kuba umutanga buhamya cyangwa ashobora kuba ukekwaho icyaha mu gihe iperereza kiri gukorwa. Aba Miss kuba batari kugaragara cyane ku mbuga nkoranyambaga bifitanye isano no kuba bari kugerageza gushaka uko bakwirinda kutagwa mu mutego nk'uwo Miss Iradukunda Elsa yaguyemo.
bakaba bakurikiranwa n'inzego z'ubugenzacyaha cyangwa bakaba bakurikiranwa n'inzego z'ubutabera. Abamisi kuri ubu ngubu bitewe n'ibyabaye muri Miss Rwanda ndetse naho dosiye igeze, gukoresha imbuga nkoranyambaga batanga amakuru cyangwa ibitekerezo kubimaze iminsi bivugwa kuri saga ya Miss Rwanda, kutabikora n'ukwirinda kugira ngo batazagwa mu mutego wo kuba babangamira iperereza cyangwa ubutabera n'ibindi bitandukanye. Nk'uko ku munsi w'ejo hashize kuwa mbere ubwo hasomwaga imyanzuro y'urubanza rwa Ishimwe Diodone ku ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo, mu rubanza havuzwe ko inyandiko mwagiye mubona ya Nshuti Divine Muheto ivuga ko nahohotera cyangwa nahohoterwa yakorewe na Ishimwe Diodone, kandi ko ibihembo byose yemerewe yabihawe adatanze ruswa y'igitsina cyangwa atatse ruswa. Iriya nyandiko nk'uko ku munsi w'ejo byavugiwe mu rukiko, ubushinjacyaha bwagaragaje ko iriya nyandiko nta buziranenge ifite ndetse ko hagikorwa ubugororangingo kugira ngo hamenyekane ukuri kw'ibikubiye muri iriya nyandiko. Kandi ku munsi w'ejo nabwo ubwo hasomwaga imyanzuro y'urubanza, nabwo hagaragajwe ko iriya nyandiko mu by'ukuri yagiye hanze idashinjura Prince Kid ku byaha akurikiranyweho, bivuze ko abamisi nababwiye ari Nshuti Divine Muheto uheruka kwegukana ikamba, ari Miss Mutesi Jolly wari umaze igihe kinini mu mategura Miss Rwanda akaba n'umwe mu bagize akanama nyemuramaka, ari Iradukunda Liliane nayo wabaye mu bategura Miss Rwanda ndetse n'uyu Megan ni mwiza. Mu by'ukuri kutavuga kwabo muri iyi minsi no kutagira icyo batangaza nubwo abanyarwanda babyifuza, mu by'ukuri bijyanye n'ubwitonzi n'ubushobozi bafite muri iki kibazo, cyangwa bakaba yagiriwe inama yo kuba batuje kugira ngo hakorwe iperereza, kuko nk'uko mumaze iminsi mubikurikirana bamwe muri bo nimero za telefone zabo cyangwa telefone zabo ngendanwa hari abagejeje kubahamagara basanga ntabwo ziriho, bivuze ko aba bamisi bafashe umwanzuro wo kudakoresha imbuga nkoranya mbaga ndetse no kongera kugira inkuru n'ibiganiro batanga mu itangazamakuru kuri YouTube channel ndetse no kuri social media, kuko bishobora kubangamira inzego ziperereza cyangwa bishobora kubangamira ubutabera ndetse n'amakuru yatanzwe kuri dosiye y'uyu Ishimwe Diodone alias Prince Kid. Rero amakuru avuga ko hari abamisi baba batari mu Rwanda baba baragiye hanze y'igihugu, mu by'ukuri ayo ibyo byafatwa nk'ibiba kuko na rwego na rumwe rufitiye ububasha, haba inzego zishinzwe abinjira n'abasohoka cyangwa urwego rw'iperereza cyangwa inzego z'umutekano zazatangaza ko hari abamisi bari kuvuga cyane ku mbuga nkoranyambaga muri iyi minsi baba baragiye hanze y'u Rwanda, ndetse n'impamvu yatumye bajya hanze y'u Rwanda, cyane ko nk'uko Riba yabitangaje yatangiye gukora iperereza kuri Miss Rwanda n'ibibazo byavugwagamo kuva mu mwaka wa 2019 kugeza magingo aya.
bivuze ko kuba na rwego na rumwe rufitiye ububasha rwatangaza ko hari abamisi bagiye hanze y'igihugu, reka mbivuga uko nguko, haba mu ruzinduko rw'akazi cyangwa mu zindi gahunda zabo zisanzwe, mu by'ukuri ibyo tutabiha agaciro, tuvuge ko abo bamisi bagiye batinya ko bazakurikiranwa cyangwa ko hari ibyo bazabazwa, cyane ko mu byo abantu bamaze iminsi batekereza bikubiye ku makuru ahari cyangwa ku bivugwa ku mbuga nkoranyambaga, hari abamisi bagiye gutanga ubuhamya bw'ibyababayeho, ubwo inzego zibifitiye ububasha zabahamagaraga, kuko no mu byatumye urukiko cyangwa urubanza rwa Prince Kid tariki 13 bibera mu muhezo ari amakuru y'abatanga buhamya, ndetse nawe bivugwa ko bahohotewe batanze. Bityo rero hari abari kuvuga ko abamis ndetse n'abandi bantu cyane cyane ababaye hafi na Prince Kid, ubwo abamis babaye batanga buhamya cyangwa abamis bagize icyo bavuga ku byababayeho cyangwa bagize amakuru batanga ku bijyanye n'ibibazo bimaze iminsi bivugwa muri Miss Rwanda, hari ntabwo byari byemezwa, hari umurongo bashyiriweho badakwiye kurenga kugira ngo hakomeze hakorwe iperereza ryimbitse, hashakishwa ubutabera kugira ngo hagaragazwe ukuri ku byavuzwe muri Miss Rwanda muri rusange. Rero ibivugwa ko hari abahunze, gusa hari abo bizwi ko bari hanze y'igihugu ariko nagara aba Miss, kuko hari abari mu Bugande, ndetse na nyuma yaho hari ibiganiro bisohotse byerekana ko abo bantu baba baragiye hanze y'u Rwanda, hari abajyageje guhamagara abanyamakuru bakoze ibyo bigaga cyangwa shene za YouTube zaciye ibyo biganiro babaza impamvu ki batangaje ayo makuru, hari abo bizwi ko bari hanze ariko hari n'abandi bakiri mu gihugu kandi bakoranye na Miss Rwanda, babanye n'iyi Miss Rwanda kuva Prince Kid atangiye kwitegura, ndetse banagiye baba hafi aba Miss mu bikorwa byabo bitandukanye, haba kubafasha gupromoting imishinga yabo cyangwa gukoresha imbuga zabo nkoranyambaga. Rero hakaba mu by'ukuri harindiriwe ikizava mu butabera, ndetse n'andi makuru mashya azatangazwa n'inzego zibifitiye ububasha. Abari kuvuga ko abantu basohotse kuko nimero zabo za telefone zitariho, mu by'ukuri ibyo ntabwo twabiha ishingiro ko abantu batari mu gihugu cyangwa ko abantu bafunzwe, mu by'ukuri ibyo ntabwo twabihishinye kuko nta rwego na rumwe rubifitiye ububasha rwari rwabitangaza. Kugeza ubu umumisi uzwi ufunzwe kandi ibyaha bye akurikiranwa bikaba bizwi cyangwa ibyaha akekwaho bikaba bizwi nubwo atarabihamywa n'urukiko, ni Miss Iradukunda Elsa. Abandi ba Miss yaba Nshuti Divine Muheto, yaba ni Mwiza Megan, yaba Iradukunda Liane, yaba na Mutesi Jory, amakuru yabo ari kuvugwa kuri izi mbuga nkoranyambaga kugeza kuri aka kanya, kuko na rwego na rumwe rufite ububasha rwari rwabyemeza ko cyangwa rwari rwatangaza amakuru aberekeyeho, ibiri kuvugwa byose ni ibihuha, ni ibihuha gusa. Kandi icyo tuzi nuko mu byaha byatumye Prince Kid akatirwa gufungwa iminsi 33 y'agateganyo, hari aho bihuriye n'urugendo yakoranye n'umwe muri ba Nyampinga begukanye ikamba muri uyu mwaka wa 2022 mu karere ka Rubavu muri Gisenyi. Bivugwa ko urwo rugendo rwari rufitanye isano no gushaka abaterankunga cyangwa no guhura n'abaterankunga, hari ku itariki enye z'ukwezi kwa kane muri uyu mwaka wa 2022. Rero Banyarwanda, Banyarwandakazi, inkuru muri kubona ngo runaka yavuze ngo kandi nanaka yavuze, mu by'ukuri harimo izitarizo cyangwa iziri gutanga amakuru atariyo, kuko
ari abavuzwe mu rukiko ku munsi w'ejo cyangwa mu rubanza ubwo hasomwaga imyanzuro mu by'ukuri nta n'umwe muri bo uratanga ikiganiro kuko ibyo byose bishobora kubangamira iperereza cyangwa bikaba byatuma ubutabera budatangwa uko bukwiye muri rusange ngayo nguko rero mane baho umugisha kandi bane barinde turabakunda tubifuriza ibyiza muhabwe umugisha naho ubutaha.